Ase Felix, wowe ubona woroshe umuntu wivuga ati we yikundira ibisaza kuko aribyo bifite amafaranga, ngo wowe yagukunda? Nyine icyo gihe ni ibiceri bakurikiyeho. Yes, ndagusuje ukomeje gukurikira Dreamax TV n'umuwanyi Ishimwe Karibu Comedy Buri Banga, the bad man, the game changer kuri iyi mihanda. Uyu munsi wa none ngarukanye n'umusore wacu bamwita Kawe from Rubeji. Wagwan, bro? Wagwan, wagwan, bimeze bite wowe? Ndi kubona uyu munsi utari sharp kabisa. Uyu munsi ndi cool bimwe bya danger, ariko ewana ndi cool kuko uyu munsi nanjye nakuzaniye banger, kuko noneho kuba uri kubona gutya naba nitonze ni banger none iri kubitera, kuko irandemereye kabisa, iri gutuma nkonja, kuko ibintu birimo ibintu nabonye numvishe biraba atari byo, kuko niba ari ukuri koko ibi bintu biteye n'ubwoba, papa. Abakunzi ba Dreamax TV rero baba bakeneye iyo show, tubwire iyo show. None mugiye kutubwira kuki? Tubwire uyu munsi ugiye kutubwira. Amakuru mbafitiye uyu munsi, bakunzi ba Dreamax TV, manza ukora aho hirya kandi subscribe, wowe ukore like, share, comment kabisa, ubundi uze kutubwira ukuntu bimeze. Inkuru mufitiye uyu munsi ni iy'umuntu wagiye muri, ni umu DJ wagiye muri Uganda ngo kumixinga ikintu bita indirimbo, ariko ngo byarangiye ngo noneho atabaye n'umuririmbyi gusa, ahubwo ngo yagiyeyo agiye no mu bintu byo kugira ute, byo kubikurikirana kabisa, kuko yabaye umunoza wo kunoza gahunda z'abandi, kuko ngo bamuraranye muri hoteli ijoro ryose bamukuba ewana kugira ngo aze kubona iyo hit kabisa, aze kubona ku kazi. Ngo byabaye ibintu birenze kugira ngo bamurayeho nk'ijoro ryose kabisa. Ni amakuru ndi gukura n'imihanda ewana. Umu DJ wacu ngo bamugize imbabura neza neza, kuko yaje ngo yokera ubushyuhe ari bwinshi. Ayo makuru tuzaniye niyo cyangwa n'ibyacitse byawe? Ayiwe, urabizi ngewe nkuzanira inkuru yizewe iri 100%, kuko aya makuru nanjye ndi kuyakesha abantu hano imihanda mu bamotari banjye kabisa, bani guca n'abarara babaza ati: "Se bimeze bite?" Akavuga ati: "Ewana, noneho uramu DJ ibintu bamukoze." Urumva nyine baramufatiranye ngo ni bya bintu byo kugira ngo abone hit, ajye ahantu hari big kabisa kuri stage irenze, mu gitaramo kimwe kirenze. Ewana, arangije baramubwira: "Tugomba kugira kuduta mukaraza uyu muhungu ijoro ryose, akarara agira ibyo akemura kabisa," kuko urabona ntabwo yagenda hari serivisi zatamuhaye, hari benshi bakurenze bari ku yindi level, kubera icyo ari wowe watoranyijwe. Ati: "Nyine turashaka nawe kugira tukumvishe akazi kagize gakorwa." Ariko ngo hit iravuna, papa. Hit iravuna kabisa, aba bana bari kubafatirana hit bakabakubita. Iravuna, hit iravuna, niyo ari kubafatirana n'iri zuba, sinzi. Twe tuba dukeneye ngo utubwire ibintu ubituvire imuzi n'imuzingo, step by step. Man, hit iravuna, ariko abahungu bararya mwana. Ibaze kwisasira kariya kana ijoro ryose. Yaravuze ati: "Njya kugira ngere hano njye gushaka umwana nirwe nshakisha, reka, njya ahubwo ngiye kuzanira umuntu umuha akazi noneho anantema." Kugira ngo wumve yuko baramubwiye ati, yarabajije ati: "Se none ibintu by'amahoteli?" Ati: "Wigira ikibazo, turagutegera tugira ute, ariko nawe ewana uratanga ku musi wa gege bungeje, turaza tuyikurikirane kabisa," kuko ngo baramukurikiranye. Nawe urabyumva kabisa, byari ibintu byatanje. Oya. Amakuru ndi gukura imihanda ni uko mubwije. Ni mu gitaramo The Ben yakoreye Kampala. Niyo makuru mfite kabisa, ngo ni igitaramo cyakorewe i Kampala, kuko ngo nibo bamuraje muri hoteli era ewana barara bamukora ibya danger. Ubwo se waba warabikurikiranye, yaba ari The Ben se, ni Kevin Kade se? Ewana amakuru Ni Element se? Amakuru ndi gukesha imihanda kabisa, ikinyamakuru cy'imihanda, umuntu waba waramuraranye kabisa no je gutya amakuru nifitiye ni uko ari umuhungu bita The Ben Tiger ayo wamuranye, bakuvuga ngo ni Papa Bebe. Aya, njye ibyo bintu ndabihakanye. Umuhungu, Ibyo ewana, bintu njye ndabihakanye. The Ben afite umugore mwiza, man. Afite nase kamanza nkubaza, sibyo? Arya indyo imwe itera bwaki, nawe ujye ubyemera, man. Waba ashaka no guca iruhande, aca iruhande, ni kwa kundi nyine umuntu aba ataramenyereye kurya indyo imwe, avuga ati: "N'ubundi nzajya nkatakata imihanda nyuzamo." Icyakora wenda hari icyo bari kuvuga, wenda cyo wenda nkagitindamo nabwo mo gakeya, nabwo simbitindeho cyane. Hari akavidewo kagiye hanze n'umubebi bari kumwe nyuma y'igitaramo. Sinzi nta kuntu waba utarakabonye. Narakabonye. Ako kavidewo wenda nk'uwo ngo wenda. Ubivuze wenda bitewe n'uburyo ki umuntu yabonaga bameze, wenda aho ngaho wenda nabyumvamo Man, gake. Urani n'umufana bisanzwe, ariko nyine ngo yabwiye DJ ati: "Niba wemera yuko tuzajya turabikurikiranira ijoro ryose, kuko urabona njye ntabwo ndi kumwe na madamu, erega nawe ugomba kumfasha ukansayidira nanjye nkagusayidira, nkaguha promotion." Aramupromotinga, man. Ibi bintu, man, bisigaye birenze. Ariko DJ Felix. DJ Felix kabisa, ewana. Ibyo bintu ntabwo Man, mbyemeye. Njye nagiye inkuru nayibonye, navuga ati, Ntabwo si ahubwo njye mbyemeye. niboneye n'andi makuru. Kariya kana. Njye niboneye andi makuru, man, niboneye amakuru Jessica ari kubaza uwo mu sister DJ, ari kuvuga ati: "Se ibintu turi kumva imihanda koko, ko wavuze ngo ewana ngo baragutatamuye, bagize gutya, bakoza hirya hino, inkuru zose bazigeramo, nibyo?" Ewana, ariko nyine urebye uburyo yasubizaga n'ukuntu imihanda bimeze, ehe, ngo baramutatamuye, kuko wowe ugiye ukareba kabisa amakuru ubu umukobwa bamukozamo akazi, papa. Aisha, nanjye narumiwe, nkabaza ati: "Se uyu mwana bamufashe n'ejo bundi nibwo azamuka, ntabwo aramenyera ibitaramo birenze, gute bamujyana?" Naho asigaye anatanga bungenge kabisa, bakayicamo kabisa. Oya, Ah, oya, aba bahungu basigaye bazi kurya, papa. Uzi ibyo bintu? Ibyo bintu ni bya bindi aba content creator b'iyi minsi babona babuze icyo kuvuga, bakaza bagahimba Reka ibintu, manze mubwire. bakabeshyera umwana w'Umunyarwanda, umwari w'i Rwanda. Ibyo bintu Wowe. Felix ntabwo mbimuzi. Wowe ntabwo ubyiyumvisha, sibyo? Ntabwo ubyiyumvisha kuko ntabwo njyewe mba mfite amakuru yizewe, mba nikuriye imihanda. Erega n'abantu hari abantu bari bagiyeyo, nari ewana mfitanye communication n'ababaza: "Se bimeze bite?" Ngo baramuraranye, papa, baramuraranye ijoro ryose, bamunyuramo, bamunyuramo. Shaka abana barakomera, bibaze kwisasira wa murasita, umwana kuriya kabisa, kamwisasira ijoro ryose. Tiger, Tiger, kabisa. Yasamaga. Kamura, Bana, uburiya njye nicyo namaze kubona, sibyo? Ewana, ba bandi batwita ngo ni bato bato nibo bikoreye imizigo, papa. Abato bato nibo bikoreye. Reba kwigondera uriya murara, man, uriya Tiger kabisa. Ah, nawe umva iryo zina, kwigondera Tiger, papa, ijoro ryose, all night kabisa. Oya, rwose. Naza aho ngo barashuta, ariko ngo baramushutanya, ngo yateraga amadenke gusa. Ibyo bintu ngo zari denke. Ibyo bintu ntabwo wabinyemeza. Ngo yatera Sinzi ni ukuntu kwa wabinyemeza. kundi atera denke, acenga aca muri babiri. Naze ntabwo yigeze kumva Ronaldo avuga ati afite amacenga nka ni Davido, ati amacenga nk'aya Ronaldo kabisa. None nawe ewana DJ Flex kabisa yankuye DJ Oya, Flex na yankuye nuza pe. na Bruce the First, sinzi indirimbo yaririmbyemo ngo amacenga ndi kurusha Messi. Njye rero buriya ibintu nari nzi yuko sha nawe ati cyazi ikintu kiriho, nabonaga Tiger, mvuga ati: "Tiger se, Tiger biriya bintu ntabwo yabijyamo." Ariko ngo nawe buriya ngo nta mwanzi wa iriya gahunda, ngo bajya bavuga ngo bundi baravuga ngo nta muntu uyihinze munsi y'urugo, nawe ugihinze munsi y'urugo. Niyo mpamvu buri umwe wese aba agishaka kabisa, nawe ugihinze, papa, kuko buri umwe wese aba agishaka, papa. Aya, kariya kana sinzi ukuntu niba wabinyera mu rushinge, niba wagira ute. Kariya kana batangiye kukanyuramo iki gihe, kazageza hiti kuri level iri hejuru, bimaze bimeze bite, mana? Sazaba ari umukirizwa. Ibyo rero ntabwo Rero abantu natwe twitonda twiturije, ugasanga nibo tuguyeho, nanzerayo ubwo yananira agatangiye gukoresha ngo za Heineken, ngo nabaye imbwa, ngo ngiye ngo kabuye, ngo nabaye imbwa, kandi aho bamunyuzemo kera, bamugize imbabura, urageramo wakozamo, akaba ari nk'urushinge uri gukozamo, yakumva ntacyo umumariye, yarangiza akifatira ka Heineken akayikozamo. Ibyo rero ntabwo, ibyo bintu ntabwo mbyemera. Jack, ntabwo wigeze kumva yibwirira umugore we ati: "Reka burango n'imbwa"? Oya, nuza Jackie. Jack Oya, nawe oya, ariko Jackie, hari umuntu bitagutungura, hari umuntu wavuga ibintu ntibigutungure. Nese Nyine Jackie uko uragira ngo tumugereranye na DJ uko Felix? Jack bitagutunguye, DJ Flex nawe uko level zigenda zizamuka, banyura ubwo uyu munsi niba yumvishe, sibyo, ifite santimetero wenda 6, ejo azumva santimetero 8, urumva? Oya, DJ Felix Man, akana ko wowe. mu batambyi, wapi, ibyo Ejo bundi njyewe nahagera wifitiye santimetero 2, nakoraho, ati: "Reka reka da, uramarira iki?" Ati ni hahandi usanga ngo wa mugabo we, ni aho bihera, usanga umukobwa avuga, abwira umugabo we ngo nibwa, cyangwa se ugasanga asebye avuga ati: "Njye nikundira abana." Ase Felix, wowe ubona woroshe umuntu wivuga ati we yikundira ibisaza kuko aribyo bifite amafaranga, ngo wowe yagukunda? Nyine icyo gihe ni ibiceri abakurikiyeho, birumvikana. Icya mbere ni ibiceri. Nese Ni Tega ibiceri nta biceri abakeneyeho. afite? Tega nta biceri afite, ariko akurikirana hit kugira ngo agere n'iyo hit, amenyekane, naze azagenda. Si ubwa mbere yari yuriye indege agiye gukorera Ahubwo hanze, si ubwa mbere yuriye indege agiye jye dore, ejo bundi dore. bagiye kumwuriza, wumve ngo yagiye States gukorayo. Njye dore, ahubwo dore ikintu ngenda ndimo Njye ndabona. narababaye, man. Dore ikintu ngenda ndimo ndabona ahubwo. The Ben hari umutima mwiza yigirira wo kuvuga ngo nifashirize ba petit frère, bashiki bacu batoya, bazamuke no bagire urwego bageraho. Nase sha we agihinze munsi y'urugo. None se reka nkubaze, tugire ikintu twumvikana. Twumvikane. Ko yahaye stage Yampano, Yampano we baguraga iki? Yampano nawe ureba ibyamubayeho, uraba ureba ibyo yakoze. Yamuhaye stage, ariko nawe reba stage icyo yayikoze. None nawe yiteze ari kuyikoza reka. Oya. Byose. Nyine Yampano yamucaga iki? Oh, wasa none se niba yarabonye ari gutera ikirenge mu kimugusunika za gahunda bafitanye relationship Element bahuriyeho. yamucaga iki? Element. Kevin Kade yamucaga iki? Kevin arega bariya ntabwo bagiyeyo kuko ari ukuvuga ngo ni ukugira ni collabo bafitanye, bari bagiye gupromotinga. Oya, nyine ajya kubaha iyo collabo ngo bakorane iriya Nase ubundi yayibima bashingiye kuki? Nase yayikoze ku buntu? Ngo kubera iki se ataba yarayikoze Aho ku buntu? ariko buriya mwe baba babeshya amazi buriya. DJ Flex kabisa, ahubwo ejo bundi agiye gutangira nawe usange agiye kudusaza nawe, turagiye kumubona ejo bundi ku mbuga baratuzanira ama episode y'ibyabereye. Dore abahungu aha ngaha hanze baba bacanye ku maso, nta kintu kijya kibacika. Araza kuzanira episode kabisa Nawe tuzanira y'ibyabereye. episode. Ya episode 100 na zinga. Izawaboy. Waboy yabonye nyamara waboy afite role model yakwikiye nyamara. Niyo mpamvu mba numva avuga turamufana, ni role model papa, ni role model kuko aramusa se. Araje. Ari gufana ukunda. Araje nawe dutemo video. Nawe araje dutemo video. Ariko wari wanyereka tayiga kabisa, wari wanyereka ngiyo nuza iyo video, urumva? Igisamagwe gihora ari igisamagwe. Tayiga ahora ari tayiga. Agasha, ubwo nawe arabishyigikiye koko ngo ni tayiga naze ni tayiga no kwa ziriya bora agiye kuza. Agasha, ahantu hose agiye kuzakaba muri legend, buri hamwe hose koko, top top. Araje afashe umuziki. Ariko njyewe sindabyemera pe. Sindabyemera. Agasha, rebe rebe rebe, araje afashe umuziki arawuyoboye, agize gutya aragiye kuri wungenge nagiye kuyobora, gutangira gufata utwara twiza ashyira ku ruhande, avuga ati: "Sha wowe tugenda, sha uzacuranga hariya mwa kiriya gitaramo, uzajya kumisinga indirimbo wowe." Iyo uzajya kumigisingura akana gatoya gafite tara gakeneye kuzamuka, ibyo bintu sinzi aho mubikura. Karacyane afite gahunda. Sinzi ahantu mubikura, akana gafite tara gatoya, sinzi ahantu Ntugare ibyo bintu kutuzamura. mubikura. Ni kwa kundi bavuga ati ni ukurerera, ni ugushaka ibiryo hafi yawe ukaba ubyiyegereza, uvuga ati: "Iyi saha ku isaha nzaba naburiwe, nzajya ngenda nyuremo mw'ibyo bintu nahinze." Ni akarima k'igikoni kari hafi y'ubu. Kaze umuhungu aranarenze, mwaka afite imyuka atayiga, yanakwemeza yanakweza umwuka. Niba koko biriya bintu, kuko uriya mubebi ukuntu ararenze pe. We wemeye ijoro ryose atayiga rikarangira, agafunga umwuka, akabyuka ari muzima agenda, papa ararenze. Nukamubona ari muto muto, burya ni munini kabisa, kuko nawe hari ahantu agera akaba munini, wageramo ukagwa hasi ukarigita, ukagira ugiye mu mwobo. Uzinya muri gita, ni handi ugenda nyine ugakandagira ugasanga ugahita ubura. Urumva nawe ni handi aba ari nyamurigita kandi wasanga Oya mwana, ariko kariya kana kararengana Kariya gusa. kana. Sinzi njyewe, Kariya sinzi kana. impamvu mudefanda, simbizi. Sinari Baramubwira ati mpari. "Wowe ugiye kujya he?" Sinari Kuri big mpari. stage kabisa. Ariko namwe mugereranya ibintu bitagereranyika. Reba The Ben, ukuntu ari umusore w'ibogara, ari igikoma. Ariko wari uzi yuko hariya Urebe na kariya kana. Ako wowe Mwana, mujye mureka kujyana nyine ibintu kamanza bijyanye. nkubwire, wowe wikiyumvisha ibyo bintu ngo biretse manze nkubwire. Urumva iyo bigeze hariya, ariya n'umusore uko yaba ameze kose, nawe wundi n'ukomeye kajana, umuntu wese uko yaba ameze kose kabisa aragwa hasi, araza akagwa hasi hariya. Nta musore uriho, ntabyo bya body se, body irakora, arakuta ubwenge hasi. Umusore iyo ahageze wamukubita n'urushyi mu matama hasi. Ntabwo ujya ubona abantu b'abagabo ufite n'ibyanwa, umusore warateruye, ariko ukabona bari kuzaba bamukora mu matama, ugasanga n'umugore we ari kumwita ngo nibwa si umusore se? Ariko yagatera gahunda agapfukama agahembeza. Bakunzi ba Dreamax TV, narababwiye, abari show kuri Dreamax TV. Aba ari show, ni show Aba ari kabisa show. kuko twebwe tuba tuje Kabuye. kubatamo. Kabuye from Rubeji, sinzahana amakuru, sinzahana agenda agakubita Banakatakasenya cyane icyumvirizo. hirya mu mihanda mu barara banjye, ngahita mvuga ati ngiye kugutamo amakuru Sinzahana ya agenda agacukumbura, akavuga ati ndi kumva ishyushye, ariko untwika, reka nzanye tureke kuri Dreamax TV. Kuyahereza abakunzi. Abantu birire show. Birire show, niko biba bimeze. Kora. Nanjye Kora. nagiye, ewana, Nyabuneka. nari ndi Kora. kugenda. Kora. Ewana, umujama wanjye barambwiye ati ariko aya makuru numva ni inkuru ishyushye, navuga ati nanjye iyi nkuru ngomba kuyihereza abakunzi ba Dream Max TV kabisa, kuko ewana ayo makuru yararenze. Ibaze, akosha, The Ben ararya neza pe, arya neza ariko. Oya, ariko ni abasitari bose, ni abasitari bose biba byibunza. Gusa njye ibyo bya DJ Felix simbihagazeho, ntabyo nzi. Nibyo byo kuvuga ngo Ntabyo ngo ni nzi. umusore. Ntabyo nzi, ndabazi murakabiriza ibintu, kandi umuntu ari kwisupportingira umwana ngo arebe ko yazamuka nawe akagira aho agera, akavuga ati kanaka urugendo rwanjye yarushyizemo akaboko, yagize icyo akora. Ariko niba utakunda iriya gahunda, niba ubona umuntu yifata gutya agahita atanga biro yiwe akavuga ati akira yiyobore kubera gahunda, urabona undi we byagorana kugira ngo aze kuvuga ati ngenda gushyira mu ntuza muri show ya danger kumixinga, ariko ngenda kubikurikirana. Ah, njyewe nta kindi mba ntegereje, ni comment z'abakunzi bacu, abakunzi ba Dreamax TV. Mujye muri comment mutubwire, comment zanyu zirakenewe. Mukore like, mukore subscribe, ibiganiro byacu dukora bijye bibageraho tanu kwa tanu, ujye mubibona mu ba mbere. Yes. Ewana, na rekabuye from Rubeji, wowe ntubure kabisa. Ewana. Nanjye nimanukira.